ntawuhindura ikipe itsinda. On change par l'équipe qui gagne. Burya ikipe ibigizwe n'abakinnyi benshi, hari igihe umwe umushyira ku gatebe ukamusimbuza undi kugira ngo ushyiremo icyo twakwita amaraso mashya. Nyuma yuko rero Perezida wa Repubulika amaze kurahira, mwabonye ko abaminisitiri hafi ya bose bagumyemo, usibye abaminisitiri nka bangahe batatu gusa basimbujwe. Ntabwo rero ugihagarukiye aho ngaho, kuko n'ubundi mu nama ya mbere y'abaminisitiri yabaye, mwumvise ko hari abayobozi bashya iyo nama y'abaminisitiri yashyizeho. Nk'uyu rero Ishira Sandrine, urabona ko yagizwe umuyobozi wungirije cyangwa se umuyobozi muri RBA, agiye kongereza Christophe Barore uyobora nyine RBA. Kandi mwabonye ko nko muri minisiteri ya siporo, niyo nkuru Zefani inshingano yari afitemo yabaye nawe ashyizwe, sinaba kari ku ruhande gatoya, wenda zahabwa indi mirimo yo kugira ngo nyine ko ikipe ugenda usimbuza ushyiramo abandi, kugira ngo ikipe rero ishake ibitego kurusha uko yari ihagaze. Iyi ngo ni manda, nibyo Perezida wa Repubulika yivugiye, yo gushaka ibisubizo, yo gukuraho ibibazo, yo kugira ngo tugere kuri byinshi kurusha ibyo twagezeho bwa mbere. Nzeyimana Evode ku Noti TV Rwanda online, ubakunda cyane. Icyo ngo sano kora subscribe, like ndetse na share. Natangiye mbikubwira rero Sandrine Isheja Butera wari usanzwe ari umunyamakuru kuri Radio Kiss FM, yagizwe umuyobozi mukuru wungirije w'ikigo cy'igihugu cy'itangazamakuru RBA. Narabe ku majoro none mugeze Faniyo nkuru wari usanzwe ari umunyamabanga uhoraho muri minisiteri ya siporo, yakuwe muri izo nshingano. Iyi niyo nama rero ya mbere iteranye nyuma y'uko hashyizweho guverinoma, aho mu bahawe inshingano harimo hari n'abandi ntabwo ari barabonye. Hari Clarisse Munezero muramwibuka, akaba yagizwe umunyamabanga uhoraho urwego rw'umuvunyi. Munezero Clarisse ni umukobwa wa Mukeza Mfura. Mu gihe nanone kandi hari Antoine Marie Kajangwe, yagizwe umunyamabanga uhoraho muri minisiteri y'ubucuruzi n'inganda. Mu bucuruzi n'inganda urabona ko bahawe minisitiri mushya, none n'umunyamabanga uhoraho nawe ni umuntu mushya bashyizeho, no kugira ngo biriya bintu bigende kubara mu masitoke byarabuze isoko, biba ari ngombwa ko nyine ikipe nyine ushyiramo amaraso mashya. Ndakomeza nagaruka nyine bahawe imyanya, mwumvise ko na Beatrice Kiza nawe yagizwe umunyamabanga uhoraho muri minisiteri y'ibidukikije. Si we wenyine, hari n'uwitwa Mukandoti Speciose ndetse na Francis Karemera bahawe inshingano zo kwinjira mu bagize inama y'inararibonye. Nigarukire ku musitari wacu Isheja Sandrine Butera, yarasanzwe ariwe ari umunyamakuru wamenyekanye mu biganiro by'imyidagaduro n'ubuzima rusange kuri radiyo zitandukanye mu Rwanda. Kuri ubu anayobora ibirori bitandukanye ndetse yanabaye mu kanama nkemurampaka mu irushanwa rya Miss Rwanda. Uyu Beatrice Kiza we wagizwe umunyamabanga uhoraho muri minisiteri y'ibidukikije, yarasanzwe ari umuyobozi muri minisiteri, aho mu nshingano ze harimo no kwita ku bijyanye n'ihindagurika ry'ikirere nka kimwe mu bibazo bibangamiye isi muri ibi bihe. Ikindi kandi ni uko yayoboye imishinga itandukanye ndetse yanakoze mu kigo cy'igihugu gishinzwe kurengera ibidukikije cyitwa REMA, mwakora kwita ni kwa Roza. Uriya Antoine Kajangwe nawe wagizwe umunyamabanga uhoraho muri minisiteri y'ubucuruzi n'inganda, yarasanzwe n'ubundi afite izi nshingano, aho yari umuyobozi mukuru ushinzwe ubucuruzi n'ishoramari n'uri muri ya minisiteri y'ubucuruzi n'inganda. Inama y'abaminisitiri kandi yemeje abahagarariye ibihugu n'imiryango mpuzamahanga mu Rwanda inemeza gahunda ya kabiri yo kwihutisha iterambere izashyirwa mu bikorwa hagati ya 2025 na 2029. Ngayo nguko rero, umuntu ashobora kwibaza ngo mbese kuki ibintu ubundi bitanze bisa naho byatinze. Ntacyo kiba cyaratinze, rega burya guhora
tumenya iby'igihugu cyacu kirimo ntako bisa, ntacyo bitwaye. Hari abantu badakunda bita gukira wera kuba bajya guhera ku munyamakuru wo gusoma kubera gute, ariko ninjoro yiryamiye agafungura nk'inoba TV Rwanda online, yamara kuyifungura akiryamira agenda yumva izi nkuru zanjye buhoro buhoro kugeza igihe ziramusinjiriza rwose akisinzira neza. Tubikora tubizi. Mwira kwibutsa ngo niba utarakora subscribe ku Noho TV Rwanda online igihe rwose cyakabaye ari iki. Tubibutsa ko ku Noho TV Rwanda online dufiteho ibintu byinshi birimo filime, birimo za komedi, birimo ibiganiro nk'ibi byatuma uhindura ubuzima. Hariho inama tugira abantu n'amakuru abagenda nyine yaje gutyo ashobora gufasha abaturage kumenya nyine igihugu cyacu ndetse n'isi aho biba bigenda byerekeza. Ni ibintu byinshi tubafitiye ku Noho TV Rwanda online. Rwose mbabwire ko mbakunda cyane kandi mbakunda. Ciao ciao.